Imana yarambwiye ngo nze mbwire abantu bose yuko umuntu wese wavuze ngo Imana iravuze itaravuze, mvugira ijambo rikomeye, irambwiye ngo mubwire ko izamunyuraho kandi izamubabaza. Imana yo mu ijuru iduhe kumva kandi tuyumvire. Imana itugirire neza. Imana imiye message yarambwiye ngo abantu bose batinyutse bakavuga ko ivuze. Imana ishimwe. Irambwiye ngo icyambere Imana igiye guca ku bahanuzi babaye abatekamutwe n'abesikoro. Imana yarambwiye ngo igiye kubanyuraho kuko bayibeshye bakavuga ngo iravuze itavuze, itamutumye nawe izamugeraho izamubabaza. Icya gatatu yambwiye ku bantu batinyuka bakagera ahera h'Imana, bakabwiye ngo usenga wese nagerageze gusengana umwete kandi abumwe n'Imana. Birashoboka ko wasenga ariko usa nk'ufite ibindi byiringiro cyangwa se uvuga uti hari ukundi kuntu byagenda. Imana yarambwiye ngo muyicumbire kandi muyihanga amaso kuko ni ifite igisubizo cya buri umwe wese. Urwaye ifite igisubizo cye, ubabaye ifite igisubizo cye, ufite intimba ufite uburyo uzamwomora, ukomeretse uwo ari we wese izamwomora, izamugirira neza. Tubaye ikaze inshuti bakunze ba Vision TV aho muri hirya no hino, kandi tubifurije amahoro y'Imana, amahoro abonerwa muri Kristo Yesu. Murabizi ko rero turi televiziyo bagezaho ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ndetse ubuhamya n'ibindi biganiro bifite aho bihuriye nuko byafasha abantu kugira aho bava bagahinduka ndetse bakaba abo Imana yishimira. Rero murabizi ko muri iyi minsi turi kugenda duhura n'abakozi b'Imana batandukanye. Uyu munsi dufite umuntu uje kuduha ubutumwa, yahawe n'Imana. Muramubona imbere yacu, ariko reka tubanze tumuhe ikaze, abanze atwibwire tumenye ninde, tumenye aturutse hehe, asengera hehe. Reka tumuhe umwanya twibwire. Murakoze, Imana ibaho umugisha. Mazina nitwa Ingabire Rusi, nsengera ku mudugudu wa Kimisagara kuri paruwasi Mukove. Ndi umukristo, ndajya mu ijuru, Yesu naduhana umugisha. Rusi, waba uri umumama, uri umukobwa? Ndi umumama. Uri umumama, urubatse, bivuze ngo urubatse cyangwa? Ndi umumama ugeze kubakaho, ariko byarangiye birangiranye n'ikindi gihe. Nabwo n'ubundi buhamya buri imbere gato, ariko nabwo turi butambutse kubwo uyu muhamagaro turimo. Rero Rusi, hari ubutumwa uzanye. Ubuzaniye isi yose, ubuzaniye Abanyarwanda, ubuzaniye itorero runaka, bimeze bite? Mbuzaniye isi yose, hamwe n'umukristo cyangwa umuntu wese ufite agakiza mu mutima wo guhinduka, umva ushaka kuzabona ubwami bw'Imana no kuzabona Imana muri we. Reka rero no tugiye kuguha umwanya utanga ubwo butumwa nkuko Imana yabuguhaye. Twari twatangiye twivuga, dushimiye Imana ko tugeze hano, namwe turabashimiye ko mwaduhaye ikaze mukatwakira. Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi ibishimire. Ni igikorwa gikomeye ndetse cy'umugisha kuba Imana yaraduhaye ahantu twatambukiriza ivugabutumwa, cyangwa se kimwe cyo Imana yaduhaye umuyoboro mwiza wo gutambukirizaho message zifasha Abanyarwanda n'abari hanze y'igihugu n'abanyamahanga ndetse n'isi yose. Dushimiye Imana rero kuba byonyine tugejeje aya magingo tukiri bazima,
n'ishimwe rikomeye. Imana yagize neza. Reka dutangire dusenga. Data mu izina rya Yesu, Imana ifite ububasha, Imana ifite ubushobozi, Imana twizeye, Imana yaduhamagaye, Imana yo kwiringirwa, Imana ifite byose, Imana ifite imbaraga nyinshi, Imana ihindura, Imana itegeka isi ikayumvira, yaturemye, yatubeshejeho, nihimbazwe. Turayishimiye rero kubw'imirimo myiza yakoze. Nishyirwe hejuru, nitambirwe, nipfukamirwe. Unyemerere mukunzi mwiza, buri umwe wese uri bwumve iyi message ayumvire, Mwuka Wera musobanurire ibirushijeho, imbaraga z'Imana ziganze mu mitima y'abera. Urakoze Kristo, turagushimiye. Ubane natwe muri iki kiganiro, Mwuka Wera tuyobore, aganze muri twebwe kandi akomeze gukora iby'ubutwari. Imana yo mu ijuru itunezeze. Dusabye dushima izina rya Kristo Yesu, amen. Reka dutambutse message, irareba buri umwe wese, irareba umukristo, irareba ugikizwa, irareba umuvugabutumwa, irareba umuhanuzi, irareba umushumba, irareba umuto n'umukuru. Muri make twese iratureba. Imana ishimwe kuko iduhaye agahe keza ko kuganira ku ijambo cyangwa se kuvuga ku butumwa Imana itanze. Yesu atugirire neza. Cyambere cyo nahawe ubutumwa buvuga ku bantu b'Imana cyangwa se ku bantu bahamagawe cyangwa se ku bantu batoranijwe, bwerekeye ku bugingo bw'umuntu. Imana ishimwe. Hari igihe tuba dukijijwe tukagendera mu nzira y'agakiza, ni byiza, twarabatijwe tunuzura Mwuka Wera, ariko hari igihe biba ngombwa abantu bagasa nk'abatandukira. Ariko ikintu kinzanye hano kimwe cyo nuko tugiye kuganira ku butumwa Imana ishyize ku mutima cyangwa impaye. Ubutumwa Imana yabumpaye mu kwezi kwa karindwi, nibwo nabwakiriye. Biba ngombwa yuko mbanza kubusengera kugira ngo butambuke. Nshimiye Imana rero ko bibaye ngombwa yuko Imana ibyemera ko bujya ahabona. Imana ishimwe. Nabuhawe ndi mu gihe cyo gusenga. Imana imbwira amagambo akomeye, irambwira ngo hari abari mu gihe cyo kumva ko bari mu muhamagara ariko barawutaye. Cya kabiri imbwira amagambo akomeye, irambwira ngo hari abantu bagiye bahagarara mu mwanya utari uwabo. Ikindi basa nk'abarenzaho ntibere urukuri kw'Imana nk'uko Imana ibatumye. Cya gatatu, Imana yavuganye nanjye ijambo rikomeye ku bantu bitwa abahanuzi. Imbwira ijambo rikomeye ku bantu badakoresha umwuka w'ukuri. Kenshi ntibavuga iby'Imana ibatumye, ahubwo bakagenda basa nk'aborosaho cyangwa barenzaho. Aho niho ngiye guhera. Munyemerere tubane neza kandi tubane muri iki gihe cya none. Imana ishimwe. Imana yarambwiye ngo igiye guca mu gihugu cyangwa se mu bihugu byose, igiye kurondora imitima ayikorera mu kuri no mu mwuka. Ikindi irimbwira ijambo rikomeye, irambwira ngo igiye gusura buri umwe wese mu ruhande rwe kugira ngo imwereke uburyo yakoze. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Nubwo bisa nk'ibikomeye, ariko icyo nzi neza cyo nuko Imana yiteguye kutugirira neza, kandi uwemera akumvira Umwuka Wera, Imana yiteguye kumugirira imbabazi. Imana itugirire neza. Ubutumwa rero reka duhere mu gitabo cy'Abaroma ibice ni 12 duhereye ku murongo wa 6. Dushimiye Imana rero
kubwira ijambo ni message. Imessage Imana yayimpaye mu kwezi kwa karindwi imbwira ngo nzegeze ku muntu uwo ari we wese. Yesu nashimwe. Imiri jambo yarimpaye imere ku muhanuzi, kumwigisha, kumuvugabutumwa, irambwira ngo ugabura wese agabure bitewe n'uburyo yagize gute yahawe. Uhanura ahanurire mu kuri, ubwiriza abwirize uko yahawe ijambo. Imana itugirire neza. Amen. Iri jambo ryaje ritarobanura, ryaje rireba buri umwe wese, ryaje rireba umukristo, ryaje rireba umuvugabutumwa, ryaje rireba umwigisha, ryaje rireba umushumba, ryaje rireba umugiraneza, ryaje rireba ukora ibyo gukiranuka. Imana itugirire neza. Ryaje ritareba umugabo, ryaje ritareba umugore, ryaje ritareba umukobwa. Ubu butumwa bwaje buri abakozi b'Imana, nanjye ndimo ndababwira, nanjye nibwira, kuko twese turi abagenzi bajya mu ijuru. Imana itugirire neza. Unyumva wese arushaho gukurikirana, kuko ni ubutumwa butambutse. Bibaye ngombwa yuko umunyabugingo cyangwa umwana wo guhinduka ari bwumvire hano ahinduke. Yesu atugirire neza. Ni byiza ari igihe duhagarara mu muhamagaro, tukahagararamo ariko ntituwukoreshe uko bikwiye ko tuwukoresha. Imana itugirire neza. Hari igihe umuntu yumva yuko yahamagawe ariko yakora ibyo ashaka cyangwa se ukagenda uko ashaka, ariko Mwuka Wera cyangwa se ijwi ry'Imana ryaransanze rirambwira ngo umuhanuzi wese nahanurire mu kuri, umuvugabutumwa nabwiriza ahagaze mu kuri kw'ijambo, umwigisha w'ijambo niyigisha abantu atarebye ku marangamutima. Uhugura nahugurane umwete, kandi uwahugura ntamuhugurana amarangamutima. Imana ituganze. Umwigisha cyangwa se ijambo ry'Imana, uyu nawe Bibiliya yamuvuzeho, iravuga ngo nabwiriza abantu ababwiye iby'ukuri. Hari igihe tubwiriza tukabwiriza abantu iby'ibyiza, tukabwiriza abantu ibyo gukora, ariko ntitubabwirize ku bugingo. Ni byiza yuko ubugingo bw'abantu bukira, cyangwa se kimwe cyo guhanura akoresha impano ye nk'uko biri. Uwigisha yigishe nk'uko Mwuka Wera amubwirije kwigisha. Uhugura ahugurana umwete. Ikindi, ugira ubuntu nawe abugirana umwete. Cya kabiri, ukora ibyo gukiranuka nawe abikorane umwete. Ubutumwa Imana yashyize ku mutima wanjye nubwo kubwira abantu cyangwa se isi kugira ngo duhinduke tuba abakristo nyakuri, twejejwe mu mitima, kugira ngo tuzabone umwami Imana. Ni byiza, twahawe impano nyinshi, twahawe impano zo guhugura, twahawe impano zo kubwiriza, twahawe impano z'ubuhanuzi, hari abahawe izo kwerekwa, hari abahawe izo kurota, ariko impano yawe uyikoreshe nk'uko iri. Uri umuhungu, uri umugabo, uri umusore, uri umubyeyi, uri umukobwa, kimwe cyo Mwuka Wera aratubwira kugira ngo dukoreshe iyi mpano neza, kuko tuzabigororerwa nituyikoresha neza. Ivugabutumwa ryawe rize riri mu murongo, ubwira abantu ibyo kwezwa no guhinduka. Ni byiza. Bibiliya yavuze iki? Yavuze ngo niwumva ukumvira uzarya ibyiza byo mu gihugu. Bishatse kuvuga iki? Tukiri mu isi, n'ibyo mu ijuru tuzabibona, n'ibyo mu isi tuzabihabwa. Imana itugirire neza. Kubwira ijambo riravuga ku muntu uwo ari we wese w'umukristo. Ntabwo tubwira umunyagatulika, ntitubwira umudive, ntitubwiriza umuporoso, ntabwo tuvuze kuri ADPR, ahubwo tuvuze ku mutima ushaka ubugingo. Cya kabiri, tuvuze kuwahamagawe akumvira ijwi ry'Imana,
rikamuyobora. Imana itugirire neza, amen. Icyo dushatse kuvuga rero cyangwa icyo umwuka wera yatangaje, Imana yarambwiye ngo nze mbwire abantu bose yuko umuntu wese wavuze ngo Imana iravuze itaravuze, mvuga iri jambo rikomeye, irambwiye ngo mubwire ko izamunyuraho kandi izamubabaza. Imana itugirire neza. Icya kabiri, Imana yarambwiye ngo nzabwire buri umwe wese watinyutse akajya ahera akavuga yuko Imana yamutumye itamutumye, nawe izamugeraho izamubabaza. Icya gatatu, yambwiye ku bantu batinyuka bakagera ahera h'Imana bakavuga iby'indamu ariko bakirengagiza iby'ubugingo, Imana yarambwiye ngo izabacaho nabo izabababaza. Unyemerera unyumve neza, hano ijambo ryavuze ku muhanuzi, rivuga ku muvugabutumwa, rivuga ku mwigisha, rivuga kugira ubuntu, rivuga kugira neza. Iri jambo ryamanutse rivuga kuri buri umwe wese, ryamanutse rivuga ku mwigisha, ryamanutse rivuga ku wigisha, ryamanutse rivuga ku muvugabutumwa cyangwa se umukozi w'Imana uwo ari we wese. Imana ishimwe yuko yatugiriye neza, ikaduha kumenya cyangwa se ikadusura kimwe muri ibyo ngibyo, mwuka wera akabana natwe. Ubutumwa Imana yari impaye rero burareba buri umwe wese. Unyemerere ubwumve neza n'umutima wawe umwe kandi ugire gusengana umwete. Icya kabiri, Imana yarambwiye ngo usenga wese nagerageze gusengana umwete kandi aba umwe n'Imana. Birashoboka ko wasenga ariko usa nk'ufite ibindi byiringiro cyangwa se uvuga uti hari ukundi kuntu byagenda. Imana yarambwiye ngo muyitumbire kandi muyihanga amaso kuko ni ifite igisubizo cya buri umwe wese. Urwaye ifite igisubizo cye, ubabaye ifite igisubizo cye, ufite intimba ufite uburyo uzamwomora, ukomeretse uwo ari we wese izamwomora, izamugirira neza. Gusa Imana yarambwiye ngo mureke uburyarya bwo mu mutima, ahubwo musengane imitima imenetse kuko ari izabona umwami Imana. Imana itugirire neza. Abantu mwese turimo kumvanira ijambo, Imana yo mu ijuru iduhe kumva kandi tuyumvire. Imana itugirire neza. Imana imiye message yarambwiye ngo abantu bose batinyutse bakavuga ko ivuze. Imana ishimwe. Irambwiye ngo icyambere Imana igiye guca ku bahanuzi babaye abatekamutwe n'abesikoro. Imana yarambwiye ngo igiye kubanyuraho kuko bayibeshye bakavuga ngo iravuze itavuze. Imana yarambwiye ngo igiye guca mu gihugu ica ku bantu bitwa abakozi b'Imana batinyutse bagahagarara hera bakabesera Imana yuko ivuze. Irambwira ngo igiye kubagabanya, izasigazamo abo yishimira. Irambwira ngo igiye gukora ijonjora, ngo nk'uko umuntu ajya mu mbuto ze akarobanura, Imana irambwira ngo nibwo buryo ki igiye kujonjora kugira ngo ibashe gusigama abatunganye. Irambwira ngo bayiribatiye umurima barayinjirira, bavuga ko ivuze itavuze. Irambwira ngo abantu benshi bumvishije yuko bagira business ibi bintu by'Imana, ariko irambwira ngo imanutse izanywe no kurobanura no gushyira habona iby'ukuri kuko ariyo nyiri umurimo. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Imana ishimwe nanone kuko ireberera umurimo wayo kandi iwubereye maso. Yesu atugirire neza. Imana ijya kuma aya magambo yo mu Baroma, yayiyampaye imbwira ngo mbwire buri umwe wese agerageze kwezwa no gutunganywa no guhinduka. Irambwira ngo buri umwe ninire kandi yisuzume kugira ngo atagibwaho n'umugayo n'urubanza. Reka dusome nanone iki gitabo cya Yesaya ibice 5 duhereye ku murongo wa mbere. Imana itugirire neza. Gitabo cya Yesaya
ibice 5 n'umurongo wa mbere. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Titire y'amagambo iravuga ngo Imana ishinza abayuda ubuhemu. Umurongo wa mbere uravuga ngo indirimbo y'uruzabibu rwe n'umukunzi wanjye. Nari mfite urutoki rw'umuzabibu ku musozi urumbuka kabiri, arurimburamo amabuye, aruteramo insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane, arwubakamo inzu y'amatafari ndende, acukuramo n'urwina, nuko yiringira ko ruzera inzabibu ariko rwera indibu. Gatatu, yemwe mwa baturage b'i Yerusalemu mwe, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize nge n'uruzabibu rwanjye. Imana ishimwe. Usomye iri jambo ryo muri Yesaya ibice 5 n'umurongo wa mbere dusoza ku murongo wa 4. Havuze iki? Aravuze ngo yateye urutoki cyangwa se yateye umuzabibu, azi kuzera umuzabibu nyirizina, ngo ariko uza kwera indibu. Muri make Imana yaduhamagaye dufitemo umusaruro mwiza, izi ko tuzayibera ubwoko bwiza yishimira, ariko Imana ibabajwe n'iki kintu kimwe, yuko yatubonagamo imbuto nziza ariko turimo kwera indibu. Nta mbuto nziza zirimo gusohoka muri twebwe. Avuze ijambo rikomeye aravuga ngo yemwe bagabo b'i Buyuda mwe, nimudukize njyewe n'ubwoko bwanjye. Aravuga ngo nateye uruzabibu, nzi yuko ruzera uruzabibu ariko rwera indibu. Imana itugirire neza cyane. Noneho rero ikigenderwa umwuka wera cyangwa se Imana ishatse kuvuga ni kimwe. Wowe nanjye twisuzume kandi twiyinire, turebe aho tutagenze neza, kugira ngo tubashe gutunganya inzira zacu muri urugendo. Ushobora kubuza iminsi umaze ariko isigaje ntago yizi. Icya kabiri, ushobora kubuza hatambutse ariko iherezo ry'urugendo ntabwo urizi. Nyemerera nshuti muvandimwe, wowe unyumva unteze amatwi, unyemerere Imana niza kugusura ntizasange wareze indibu, ahubwo izasange wareze umuzabibu. Nkuko yateye umuzabibu, izikizera iki umuzabibu. Hepfo havuze ijambo rikomeye, aravuga ngo noneho rero nkora iki? Avuze ngo ikintu ngiye gukora ni kimwe, ngo ngiye kurekura urutoki rwanjye rwonywe, ngizarurimbura. Mu kurimbura nta cyiza kibamo, habamo umubabaro, habamo amarira, habamo agahinda, habamo ibintu byinshi bibabaje umutima w'umuntu. Imana itugirire neza kandi Imana iduhe guhinduka by'ukuri, kandi Imana ibane natwe. Yesu atugire. Uri umukobwa, ndumva nifuza ko wahinduka. Ni byiza turasenga, twese turasenga. Imana yagiye ivugana natwe byinshi kandi byiza. Imana yagiye ivuga ko izatugirira neza, yagiye gutuma abakozi bayo, yagiye aho turi, ariko dushimiye Imana
ariko icyo nshatse kuvuga ni kimwe. Harageze yuko uva hagati ukajya mu murongo mwiza Imana igushakamo. Harageze yuko uva mu mayira abiri ugahagarara mu cyerekezo cya wa muririmbyi yaririmbye w'108 aravuga ngo ngewe ndi umukristo kandi nzahora ndiwe iteka ryose kugeza ku gupfa. Umukristo yihanganira ibimugoye n'ibimugerageje. Umukristo yihanganira intambara. Umukristo yahuye n'akaga ntagateshuka. Umukristo yahuye n'akaga arakomera. Imana itugirire neza. Nsoreje ku ijambo rivuga ngo wowe uri umukristo. Niba uri umukristo nyemerera hagarara mu gihe Imana igushakamo. Vugisha ukuri, hamya ukuri kw'Imana gutuye muri wowe. Wivuga iby'Imana itakubwiye. Uri umukristo, uri umukozi w'Imana, nshuti y'umusaraba. Nyemerera uhamye Kristo neza nk'uko agutumye. Wirengera, wikongeraho. Bibiliya yaravuze ngo kirazira ngo kuvuga ngo Imana yavuze itavuze. Ravuga ngo ukora ibyo ngibyo ngazaba yirahuriyeho umuriro ndetse bikomeye. Bishatse kuvuga iki? Vuga ukuri kw'Imana nk'uko igutumye. Shyira amagambo y'Imana mu kanwa kawe, ubariye ubwiriza ubwoko bw'Imana kugira ngo buhinduke. Cyari kinzanye rero nukubwira ubwoko bw'Imana ngo nimugarukiraho, mwirinde kandi mukomere. Imana izadushyigikira. Ubutumwa bwanjye bwari bwerekeje kuvuga ngo aho bigeze garukiraho. Shyira ukuri mu kanwa kawe, shyira ijambo ry'Imana riture muri wowe. Icya kabiri, bwira umuntu icyo Imana ikubwiye, ikitakubwiye uceceke. Imana itugirire neza. Niba Imana ikubwiye ngo jya ku muntu mubwire yuko arwaye agiye gutaha, mubwire ngo agiye gutaha. Wimubwira ngo haje ibintu byinshi, wimubwira ngo parado, wimubwira ngo ramzini, wimubwira ngo vewiti. Oya, ibyo ntago bizana ubugingo. Icya kabiri, bwira umuntu kweza. Icyo mbifurije nkiri kuri uyu murongo ni kimwe, mbifurije kuzabona ubwami bwo mu ijuru, kuko burahenze tukiri mu isi. Turabuharanira, ubu umukobwa, ubu umusore, ubu umugore, ubu umugabo. Icya mbere ni ubugingo, kuko yaravuze ngo nukora ibyiza mbese ntuzemerwa. Dusoreze mu gitabo cya Yubu ibice 28 n'umurongo wa 28. Bishoboka kuba twese tuhazi, ariko ni ijambo ryerekeza ku bugingo twese dukunda. Imana ishimwe. Yavuze ijambo rikomeye. Aravuga ngo burya kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Nkwifurije kuva mu byaha none, nkwifurije kumenya Imana none, nkwifurije kumenya ubwenge none ahangaha, nkwifurije ko waba umwana w'Imana, Imana ikakurokora none ahangaha. Mukristo muvandimwe, munyarwanda utuye hanze mu gihugu cy'u Rwanda, impande zose ubasha kunyumva. Imana yo mu ijuru iguhe gukomera ndetse no kuyumvira no gukora ibyo Imana ishaka. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha kandi ibishimire. Amen.